Yesu niwe shuti yacu ni utwikorerera imibabaro n'ibyaha akatwuzuzana si ibihe byiza kuri mwebwe mwese muri kumwe natwe ku Kwizera Yesu TV Clima bajye mahe ndagarutse twabazaniye umutumirwa witwa Jean Baptiste Twahirwa Sten Expert ni nararibonye mu muziki nyarwanda ariko no kwisi yose kuko arabizi tujye twemera umuntu mu byo ajoboye n'ibyazi hagatangaha tubahaye ikaze kandi tubashimira ko mukunda kubana natwe mukora subscribe mukora commenter ndetse muna sharinga munakora na like ibihe byiza kabisa turabakunda cyane mu muziki kivuga butumwa ku Kwizera Yesu TV hagatangaho rero hari ibazo bigenda bigaragara mu yobokamana munsi rero twajatse ko haba nibyegeranyo bigaragaza amakorali yagiye aba indahigwa amakorali yakoze ibikorwa bikomeye yagiye agera akora yamenyekanye mu ivuga butumwa mu madini n'amatorero ya Gikristo atandukanye mu Rwanda ubu akaba atakigaragara imboni yawe kuri byo ni yihe bwana expert Twahirwa Jean Baptiste urakoze crema bajye mahe na nabate nabakurikiye Kwizera Yesu TV tumenye abantu tubamenyeshe ko ntago tuje kurwanya ya makorali kuko atakiboneka ahubwo tuje kubabwira ngo mukanguke sibyo bafite ibyo bakoze muri gospel industry ariko ntago tukiri kubabona kuri tere y'umuziki wa Gikristo nta ugiye kumanuka uru rutonde hari rutonde rutandukanye ariko turaza reka tuze kuge dukangura amakorali atanu sibyo ejo bundi tuzavugande nawe turagenda dufatanya kuko ni industry tumaze migihe ariko rari yitwa Simuruna ya DPR Kiyovu yagacishijeho yararirimbye pe abantu barayimenya ariko uyu munsi nta nuzi ya DPR Kiyovu hari wenda ADPR Kiyovu irazwi hari ya bitaga mu Kiyovu cy'abakene ariko iyo korale Simuruna uyu munsi wayibariza hehe yaratakaye hari korali yitwa korali itabaza ya ADPR bibare abantu ntibaze kugira ikibazo dukunze kuvuga ADPR ADPR ifite korali 600 irindi dini rifite amakorali nk'ayo ngayo rize ritubwira yego urumva korali itabaza ya ADPR bibare yaririmbye indirimbo yitwaga ifoto y'urwibutso ubu ngo biri hehe iyo korali yari yarubatse izina hari ndi korali je sais pas nimbe barayitaga rubonobono bari bafite indirimbo yitwaga urwambariro rw'abera urayibuka urwambariro rw'abera uzi kuririmba kondosha iyo korali ntayo tucyumva sibyo hari n'izindi zitwaga hari korali zitwaga korali abarinzi yo mu badive ni kundusha gukurikirana ibintu byo mu abasaruzi wewe urakoze cyane iyi korali yo mu badive kundusha ibaheye yego nubwo two ari ministeri ariko hari abo bitaga Rehoboth Ministries iyo muri Restoration Church yari kwaya Rehoboth kwaya yego yigize ministry ubu ibahehe ibahehe uraza kumbwira Azaf International Ministries iyo muri Zion Temple uyu munsi baze kumbwira nimbe mbabeshyera wenda nawe wagenda utwibutsa no gufatanya twese dushyire ibuye ryacu undusha ibyo muri katolike hari amakorali yo muri katolike yarameze neza kera muri katolike bagira amakorali ko ntabwo yagiye amenyekana kubera ko katolike style yo kuririmba ntabwo irenga hariya
ariko abandi bagiye bakora ibitaramo bigenda bihurirwamo n'abaturage benshi. Yego. Niyo mpamvu umuntu tavuga ngo muri Catholique ntabwo ari kwirengagiza ariko nta korali nubwo zabazirimo zabazikomeye zite ntabwo zirenga insengero zabo muri ntabwo bagira style y'ibitaramo byo hanze. Izi turaza zivuga kuko zageze igihe ibitaramo muri public. Yego, hari korali yitwaye layo iyo muri kaminuza y'u Rwanda ibutare. Iyi korali hari icyumva. Amakorali yagiye aba muri kaminuza ashobora kuba yaratatanye ahubwo nabonye korali imwe niyo yikize hamwe na nubu ziriya korali zo muri kaminuza nka irayo y'ibutare abantu bavamo hakaza abandi ariko igumaho ndabizi ko na bugingo nubu iracyahaba ariko nta bikorwa byayo nta bikorwa byayo yego nta bikorwa uyu munsi igifite ariko korali ya yo kwa Rugamba ahangaha kwa Rugamba ni buri abaheta mu gakinjiro muri Betisida ho yee muri Betisida ho Richard yego yego yitwaga gute nta sinzi nyibutsa yitwaga Sauti Hewan yo muri Betisida ho Richard ariko rari yaje kumenyekana yo mu biryogo yitwa garangurura mu biryogo hirye nyuma yego yego biteganye na gikondo yego biteganye na gikondo iyo korali rangurura y'igikondo ya biryogo niyo muri ADP ayo makorali yose nandi tuzakomereza hari ndi korali yo badive ibigisenye yitwa ngo niba ari right family komera mwene da nana dukorera ninye mbabaze nayo yaracecetse kandi hari nabandi barimo kuza basatiraho barimo kuza biyomeka muri zo ngizo zabuze zagiye ziricara ziri aryama ziri yorosa nka korali riba iri kugenda ibizamo iri kuza muri iyo mudu nubwo hi muzishwekereye korali mbesarere ya ADPR Murambi Murambi ya Gatenga hari ya Uvinyanza ya Kicukiro musozi w'igikundiro nabo ngabo bari kugenda biyomeka muri izo ngizo ariko izikora izi cyangwa ubona zagisenye kutazivuga shareka nkubwire kudesha po kuri korali zigisenye nabonereho umwanya wo kuyama abanyakigali mugabanye ibi bintu byanyu byo kugenda musenya amakorali y'igisenyi nubwo muyasenya agakomeza akabaho nasenya gute kugenda bibama abantu bafite kubishyura ariko ibyo izo ndonke bazigabanyije aya mafaranga bashukisha abana b'igisenyi gisenyi gakomeza nubundi ko aba bantu tubyemere nimba ruko noneho bajyanye ishuri rya muzika ryo kunyundo gisenyi iri imbere kandi ubwo nuko tutajya dukora ibya siporo no muri siporo bahita muri Brazil buriya mu muziki tuhita muri Amerika kuko Amerika iraduhatse mu muziki nayo makorali andi tuzayakomerezaho ubutaha yego ni icyiciro cya mbere ntabwo dushaka kuzajya tubaha ibintu biri bubarambere dushaka kuzajya tubaha ibintu bituma ahubwo muhita mwongera mugakumbura ibindi biganiro bishya iyo wibagiye bakunze kuvuga yitwa korali ya yera bagirana yagiye no a groupe ya a yagiye iriya ni nyifata nka special case uri kubona igihugu cyari kivuye muri genocide yakorewe abatutsi yari ifite nka emission y'igihe gitoya yisana mitima yo kongera kwereka abanyarwanda ko Imana yego ubwiyunge n'isana mitima Imana yunamuye icumu ubwicanyi ingabo za rapie zabukuyeho zarabuhagaritse genocide irarangiye yakorewe abatutsi noneho dufate step yindi twongere twumvisha abantu ko nubwo byagenze kuriya Imana irahari hari uko yakongera kubaha imitima irimo ibyishimo yari ifite misiyo y'igihe gitoya kandi bagikoze neza pe yego tavuze za kinyinyasa kinyinya nari nyibagiwe ariko nayo yaragira ryamera sinzira ariko ndibagiwe indirimbo yabo ariko ni korali yamenyekanye
aho hera nifuza kuzagerayo ntaririmbana nabaho indirimbo zo kunesha niyo umaze kutavuze ngo zabatsinda batsinda amakora arabaye wajya batsinda si ivutse ryari batsinda ni ejo bundi nimba ari ne wabo wa kameramani agenda tuza ryamasinzire ariko se batsinda ni yaryari n'ubu ngubu ntakora arizwe ibayo nibagende babanze bubake korotire y'urusengero hanyuma ibyakora ari byabo tuzabimenya nyuma mwakoze cyane bo ikigaragara turagushimiye cyane tuganiriye ibintu bimwe ku bindi ariko byari ngombwa ko tubivuga yego yego mu by'ukuri ni icyegeranyo wakoze cyawe n'ubwo hari ubwo twagiye tukunganira tuzabigarukaho kuko hari n'izindi nyinshi zageze simbuko ariko ibiza mu maseri ariko nanone ndagira ngo ubake wababukebura gute icyo nababwira ni bongere basubire barebe babaririmbyi babo abakiri hafi bashaka batoza bafite indangagaciro za gikristo bakore banashoboye nibambwi nimbe babuza abantu nubwo crema bagema he turi kuganira batari kumubona wenda kuri kamera ariko bazambwire mbahe nimero za crema bagema aka kanya sinzi tanze nibandike muri comment bazinsabe hanyuma nzibahe ndebe nibagera ku mubare w'abantu ijana bakeneye hajye kubatuza nohereze crema bagema korari kinyinyi mwumvisha atababera umutoza mwiza mwumbwire mubohereza yego yego ariko kinyinyi yo yatangiye gusa naho ibyuka ndumva dirija mucyo Claude arimo arabafasha hari ibintu barimo gukora hirya y'ejo bashobora kutwereka akantu rero wakoze crema bagema he na wakoze cyane jambatse twahirwa yego kibyegeranye ukoze yego yego ariko tuzagarura n'abahanzi nabo yego abahanzi bihorere bihorere abagize nakavuyo keshi bakajya banaryana bihorere nzabakoma nzabakoma kugira ngo nubakoma bahindukire harabo nzirukana mu muziki mbese mbabikiye amatsiko nzavuga mu mazina nzabirukana mu muziki bamwe yego wakoze turagushimiye kuba uwo dukoresheje igeranyo nk'umuntu usanzwe ubikurikirana cyane mwibukamana turagushimiye cyane Monsieur Jean-Baptiste Twahirwa wakoze kwitabira ubutaha nzaba hano urutonde rw'abahanzi bubatse ibikorwa binini mu rwego rw'isi muri gospel barimo abahanzi nka reka mvuga umwe wenyine kaka Franklin yego yaririmbye indirimbo izwi cyane kubazi gukurikirana imiziki ya gospel bazi umuziki witwa Imagine Me bazi indirimbo yitwa Imagine Me indirimbo nziza cyane mbonyise sirifuti bari bamuhaye nwese hari itike ndege yishyuriye utamvugisha byinshi murakoze cyane iyo rifuti warayenjoyinze mbonyi yari yajyanye n'itsinda ry'abantu 120 bari bagiye mu rugendo bari bise ngo twende Jerusalem tuzaruvugaho byinshi ndabizi baragarutse on Saturday kwa gatandatu ushize nibwo bagarutse yego mwakoze cyane badukurikiye yarekijwe harimo n'umushumba wa Betisauri Church nawe arimo Rugamba aha Rugamba ngo wazanye ku mavuta ayo mavuta ni bwoko ki yarazanye ese yazanye amavuta ubu agiye kuyakuramo amafaranga hari ya kwidimi kuri medicine yego urakoze cyane wagize ngo bazaya basigira ubuntu oya uzana ibahashe ifunze makano ndabizi ko bagiye kuyasiga abantu kandi bazasigwa bishye urakoze cyane Jean Baptiste nakare kaciyemo rero umva ko afite byinshi ku bijyanye n'igisata cya musique historique gospelique musique chrétienne merci beaucoup monsieur twakwishimiye nange turabishimiye cyane mukomeze mugire ibihe byiza ku Kwizera Yesu TV turabakunda naho ubutaha Yesu niwe shoot
hagati yacu ni utwikorerera imibabaro n'ibyaha akatwuzuza na sisi